Muhawe ikaze kuri Kevine TV One, aho tubasha kubana umunsi ku munsi mu biganiro bigiye bitandukanye, mu nkuru zifite inyigisho ndetse n'amagambo y'ubwenge. Igice cya mbere, tumenye gukoresha imbaraga zacu. Igituma isoko y'ubuzima ireremba ni uko itabasha kubika amazi yayo mu cyimbo cyo kuyareka akigendera. Kora share, ukore like, utere comment, wowe iyi videwo yashimishije. Imbaraga zawe zitangirira aho kwibwira ko bidashoboka birangirira. Ibyo wibwira nibyo bihindura ubuzima bwawe. Tekereza neza, uzasangamo imbaraga nshya. Ubuzima ntibukwigisha kureka ibibazo, ahubwo bukwigisha kubona umuti muri byose. Ubuzima uzagire neza. Buri kintu cyiza cyose uhaye abandi kigaruka ku buzima bwawe. Kuko iyo uhumeka umwuka mwiza ni wo ukwinjiramo. Kandi gutera imbuto y'urukundo niko gusarura amahoro. Ijambo rya gatanu, nshaka kubasobanurira ku guhagarara bwuma mu bibazo. Ibyago si intandaro yo kunanirwa, ahubwo ni amahirwe yo gukura no guhindura ibitekerezo bibi byari biri muri wowe. Tugiye ku gice cya kabiri cy'imitekerereze. Impamvu ibitekerezo bibi bikuzamo. Akenshi bikuzamo kubera ubwoba, gushidikanya cyangwa ibintu bibi wagiye uhura nabyo mu buzima. Ibyo bishobora gutuma wiheba, ukibwira ko ntacyo uzageraho. Icyo wakora ngo ubihindure: menya aho byaturutse. Ese ibi byaturutse he? Mbese ni impamvu ifatika cyangwa ni amagambo yijimye uri kwibwira uri wenyine? Ukimara kubona igisubizo, hita ubyandikira umuti. Umuti wa mbere, kwibwira kutumvira ibitekerezo bibi biza muri wowe. Urugero, kwibwira ko ntacyo ushoboye. Hita ubyirukana. Andika ngo: "Njye ndashoboye, ndashinganye, mbayeho neza, ndi umukire, meze neza." Uko niko ukomeza gusatira intego zawe. Ibitekerezo bitatu bya mbere bizagufasha. Kandi urenzeho ati: "Nyuma hejuru y'ibyo hari intambwe nshyashya kandi nziza ngenda ntera buri munsi." Ibanga ryiza cyane: tekereza neza kandi ubibwire n'umutima wawe wose. Umva ikintu utamenye: buriya imbaraga zawe zose z'ibyo ukeneye ziri mu mitekerereze yawe, ndetse ziri mu bitekerezo byawe. Nshuti zanjye, ntimukiganyirize cyane mutekereza iby'ejo, kuko iby'ejo biziganyirizwa n'ab'ejo. Buri munsi n'ibyawo, ahubwo kora cyane. Mbere yo gushidikanya ku bandi, banza wishidikanyeho. Intsinzi yawe yose iri muri wowe. Kuba ntacyo urageraho ntibisobanuye ko ntacyo uzageraho, ahubwo kuba ntacyo uragerageza nibyo bisobanuye ko ntacyo uzageraho. Ntugatsindwe kugerageza. Gerageza ukore ibyo ushoboye byose n'imbaraga zawe zose, ibisigaye ubiharire Imana. Hano ngufitiye ijambo ryaguhumuriza. Ubuzima ni urugendo rw'imisozi n'ibibaya, ariko intego ni ugukomeza gutera imbere no mu gihe bigoye. Ntugacike intege kubera ibyo utarabasha kugeraho, ahubwo jya ushimira intambwe umaze kugeraho. Ibyo bizagufasha gukomeza gutumbira n'ibiri imbere, uzabigeraho. Menya n'ibi: kubana n'abantu babi bikwigisha kwihangana ndetse no kubasha kubana n'abantu bose mu miterere yabo itandukanye. Mu buzima, iyo udashaka kwibeshya no kwicuza, wirinda gukurikira ikivunge cya benshi cyangwa ikigare. Wirinda kuba bijiyobija. Nta bwenge buri mu kwizera ikintu icyo ari cyo cyose udafitiye ibimenyetso. Hinga hato uhasibure uhahinge neza kuruta guhinga ikibaya ukagisiba. Ibanga ryo gutsinda ni ukwihangana. Ibintu bibiri bizakwereka ko uri umukire ni uko uzaba unyuzwe kandi ukora. Kwibohora kwa mbere ni ukudategekwa n'ibinezeza isi yose muri rusange, ahubwo ukamenya wowe ibikunezeza ubwawe. Aho guhuza imitekerereze, imikorere n'isi yose, byaruta ukabihuza nawe ubwawe wenyine n'umutima wawe. Kuko abantu bose iyo iminsi mibi yakugezeho bakuviraho rimwe. Ubwenge bwa mbere ni ukwisobanukirwa ubwawe. Itondere bamwe bahora bavuga ibyiza byawe gusa kurusha abakubwira n'amakosa yawe. Abo batabikubwira si uko baba batabibonye, ahubwo ni uburyarya. Impamvu izatuma bagucika izaba ntoya cyane mu buryo utakekaga. Agaciro bariya banagukosora rimwe na rimwe mu gihe wakosheje, abo muzarambana, bagukundira ibyiza n'ibibi. Ibyishimo by'ukuri ni biriya ubona bitaguhenze cyane. Ubasha gutwara imodoka mbi n'izindi zose uzazibasha. Ibyo bigereranywa n'abantu babi baza mu buzima bwacu, baba bari guharurira inzira z'abeza. Nkomeza kubibutsa ko iyi ari Kevin TV One, mukore subscribe, share and comment, muduhe na like, mudushyigikire, ibitekerezo byanyu ni ingenzi, turabakunda cyane. Duhure muri video ikurikira. Ciao ciao.